byabaye none abantu mwarabihishwe, abantu batinye kubibabwira, ariko Titi Brown na Nyambo ntabwo bari kumwe kandi bibabaje ku rwego mwebwe mudashobora kubyumva, uretse bimwe byanyu muvuga ngo ni inkuru zacu twihimbira tugira gute, ariko kuri uyu munsi Titi Brown na Nyambo ntabwo ari abantu bari kumwe mu by'ukuri. Ndetse bivugwa ko Titi Brown we arimo arafiringa agahinda. Hashize igihe kinini cyane twumva inkuru za Titi Brown ndetse n'umukobwa Nyambo, bivugwa ko ari ababesto, abantu batagiye babyumva kimwe mu buryo butandukanye, cyangwa se mu buryo byavugwagwa ku mbuga nkoranyambaga, aho abantu bavugaga bati ibi bintu bya best friend nibyo bivamo ibindi cyangwa se bibyara indi bond cyangwa se ya relationship y'abasheri-shosho. So iyi nkuru ya Nyambo rero yamwe icanga abantu benshi, ndetse abamukunda bakurikirana ibihangano byiwe, cyane cyane filime nyarwanda akinamo zitandukanye ndetse n'iziwe akina. Abantu benshi bamukurikira bamufana, hari ababafana bavuga bati twabonye couple nziza, ababafana bavuga bati uru rugo rwanyu ruzaba ari urugo rwiza, zaba ari ibintu byo kwishimirwa, ariko bo ubwabo bakaba batarigera bajya ahagaragara bagira icyo batsindagira cya nyacyo. Gusa abantu bakavuga bati burya urukundo rushobora kutavuga, ariko geste zarwo burya zikagira icyo zibwira abantu. So mu buryo butandukanye rero abantu batangiye bavuga bati ese Titi Brown aprofita Nyambo, ese Nyambo Jessica aprofita Titi Brown, bigenda bite ninde gute? Bo tugiyemo gakeya kuri story ya Nyambo. Uyu Nyambo yamamaye cyane yitabira irushanwa rya Nyampinga, ibyo twita Miss Rwanda, aho yagiye anyura mu bitangazamakuru byo bitandukanye no mu Rwanda, ku ma YouTube channel ndetse ku ma televiziyo n'amaradiyo, nyine mu buryo bwo kwiyamamaza cyangwa se bwo kwamamaza. Murabizi ko ba Nyampinga bacaga ku bitangazamakuru bitandukanye bagenda bamamaza kugira ngo bazabone amajwi. So Miss Nyambo Jessica nibwo yatangiye kumenyekana, nyuma biza kurangira aje mu ruhando rwa sinema nyarwanda, atangira gukina, bakunda character ziwe, ndetse nk'umukobwa waramaze kwamamara, urumva yageze muri sinema nyarwanda ahabwa ama character meza, za character donc ahabwa ama script ashobora gutuma nimvuga gutyo mwumve ko wenda muri filime bagira uburyo bashobora guhereza umuntu role, cyangwa se ibyo ari bukine bushobora no gutuma n'ubundi aza gukundwa cyangwa se aza guhita yamamara. Ariho bavuga ko script nziza ariyo ishobora gutuma umukinnyi wa filime yamamara cyangwa kundwa. Aha rero Nyambo Jessica yakomeje gukundwa, abona abafana, abantu bamukundira uburyo akina, ubuhanga ashyira mu gukina filime. So Nyambo yamamara uko abakasa mutwe mu mitwe y'abantu, aramamara mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ndetse no hanze, cyane cyane ku ba diaspora. Uyu Nyambo rero dutangira kuza kumva ibyerekeye na Nyambo na Titi Brown. Uyu Titi Brown rero ni umubyinnyi kabuhariwe hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, wamaze kumenyekana, wipanze akazi mu mavideo menshi y'abanyarwanda, donc mu basani bose cyangwa se mu bahanzi bose b'ibyamamare barenze hano mu gihugu cy'u Rwanda. Ni ukuvuga ngo kugira ngo ugire video nziza irimo imbyino nziza wagombaga kuba warazanye uwitwa Titi Brown. So Titi Brown nawe aramamara, yarafite hit ameze neza, ariko aza kugaragarwaho ni navuga nabyita nk'icyasha, aza gutabwa muri yombi, aza gufungwa, amara igihe kitari gitoya muri gereza Mageragere. Nyuma Titi Brown rero mu ifungurwa rye yakirwa neza, nanone yagiye gufungwa ari icyamamare, ariko mu gufungurwa kwe navuga ko n'ifungwa ryiwe naryo riri mu bintu bishobora
kuba byaratumye n'ubundi izina ryiwe riboostinga kuko byaravuzwe ku mbuga nkoranyambaga. So nyuma rero biza kugaruka ku byerekeye n'ifungurwa rye, aho yagarutse agaruka imihanda imukeneye, bakeneye inkuru ze, kumva amakuru yiwe agaragaza imibereho yagiriye imageragere cyangwa se aho bakunze kwita Madrid muri gereza aho yari arimo agororerwa. So uyu Titi Brown rero yagarutsemo neza atanga ibiganiro ku ma YouTube channel atandukanye, ariho hanavugiwe inkuru ko yashwanye n'uwitwa Yago, wa mu beginner mukuru. So kuko bari inshuti, Yago yari yaragerageje kumusura kenshi Madrid, agarutse ntabwo yabashije kuba ari we bakoranye ikiganiro bwa mbere, ahubwo uyu Titi Brown yahereye kwa Sabe. So aha byakuruye ikintu kitari kiza kabisa, byakuruye ikintu kitari kiza ku mubano we na Yago. So nyuma rero haje kugaruka ibindi bintu byo kujya ku ma social media, atangira gusubira muri kariyeri yiwe y'ububyinnyi yo kubyina mu ma video y'abahanzi, no gukora ama challenge ku ma TikTok ndetse no kuri Instagram, ari naho bakunze kugaragariza neza ko bashoboye kwamamaza cyangwa kuba baboostinga igikorwa cy'umuntu cyane cyane cyerekeye n'umuziki. Aha rero Titi Brown na Nyambo twagiye twumva ngo ngaba besto bafata akantu k'ububesto baragakwirakwiza rwose, aho nakubwira ko kugera ubu byafashe urundi rwego, aho uyu muco nyine wabaye umuco wo kuba abantu bashobora gukuretinga ububesto, bakabukuretinga ku rwego rukomeye ku buryo besto aba besties baba bafitanye bond iremereye kuruta no kuvuga ngo iy'abashere. Donc babigendeye muri ico cyuka ati tumere nka Titi Brown na Nyambo. Aho rero nashakaga kubwira abantu bagiye batekereza bati ese ari Nyambo ari Titi Brown wari ufite hit ninde? Nta wari woroshye kuko Nyambo urumva niba yarabaye yaritabira irushanwa rya Nyampinga bya Miss Rwanda, yari afite izina, yari afite hit, aza mu masinema atari umukobwa woroshye, ndetse na Titi Brown atari umuntu woroshye. So Titi Brown rero mu byerekeye n'ubukungu navuga ko yatatse mbere kuko kuri izi social media ku ma YouTube hariho abantu benshi cyane bakozwe ku mutima n'inkuru yiwe nyuma y'uko avuye muri gereza, bagenda bamusapotinga kugira ngo agaruke mu buzima bwo hanze ya gereza. So Titi Brown rero abubyaza umusaruro, yubaka inzu nziza ari iwabo i Gikondo. Nyuma y'ibyo n'ububesto we na Nyambo bakoreragamo tu video dutandukanye, bagashutingira muri iyo nzu, bikavugwa ngo Nyambo sometime aba yibera kwa Titi. So nyine bya bindi by'ububesto na geste zabo murabizi kariho twagiye tuvutangariza inkuru zivuga ko uyu Titi Brown ndetse na Nyambo ari bantu bashobora no kuba bakubitana cyangwa se baryamana mu buryo bwabo, nubwo bavaho n'ububesto ari naho abantu bavugiraga bati ububesto ni ikindi kintu. Bamwe bati ngewe mfite umusheri akaba afite umubesto, babanye kuriya urugo narusohokamo cyangwa urukundo naruvamo. So rero ububesto bwabo ntabwo abantu babyumvaga nk'ububesto, mu by'ukuri babyumvaga nk'inkuru ahubwo y'urukundo rwa nyarwo. Ndetse niyo abantu bavuga ngo hajemwe agatotsi, abantu barasengaga cyane bati iyi couple dukunda cyane ya Nyambo na Titi Brown ntigasenyuke. So abantu bati none kubera iki ibyo ngibyo uri kubitubwira? Ndagira ngo mbatangarize ko urukundo rwa Titi Brown na Nyambo rwari urukundo batangiye mu buryo by'imikino, nyine by'iyo mikino yabo y'ububesto, ariko gake ngira ngo mwagendaga mubona ku mbuga nkoranyambaga ibyo babaga barimo n'ibyo bikoraga. Ntekereza ko nawe ufite sheri wawe mukora bike ugereranyije ku byo Titi Brown na Nyambo bakora.
mukora bike rwose. So kuri aka kanya rero sinabura kukubwira kumwe ku wundi, igihe cyageze buri wese agenda atangira kumva feeling z'urukundo rwa nyarwo bitari besto, cyane cyane nka Titi Brown. Igihe kikagera kuko urumva bakoraga ibyerekeye n'urukundo byinshi, bakabana kenshi, bakaba bari kumwe kenshi. So igihe kiragera rero batangira guhatwa ibibazo n'aba content creators n'abanyamakuru batandukanye, aho bagiye hose bakabazwa ibibazo byerekeye n'ubu best friends bwabo, ariko sometime bakisanga ari byo bari kuvuga bisa no kujijisha cyangwa no gutamo ababakurikira cyangwa abafana babo. Ariko nyuma yaho abantu batangira kujya bo babona ko uru rukundo rwari urwanya rwabwo bitari ibyaba best friend, ahubwo bakavuga bati aba bantu kwari ukugira ngo bataza kwiteza abantu cyangwa bataza gutuma hari abantu bashobora gutangira kubateranya, ariko urukundo rwabo rukaba rwari ruhishwe inyuma. Donc best friend ikaba ari nka cover, akaba cyari ikintu kiri aho nka rido iyo guhisha urukundo rwabo kugira ngo rutajya ku mugaragaro hato, akaba ari ababyifashisha babasenya. So kuri uyu munota rero ubwashize nababwiye ku nkuru aho Titi Brown na Nyambo bari bashwanye, ariko bashwana ari pranka kuko bari bafite filime bashaka kujya basohora. Filime mwarayibonye kuri channel ya Titi Brown, aho yaduhaye kitwa ngo Titi Films. Bakora ama episode nkangahe, filime turayibura. Wabonaga ko ari filime bari bavuze ko buri wa kabiri barajya baduhereza episode. Nyuma rero igihe kiragera filime turayibura. Filime tuyibuze kandi yari filime ubona ko yakunzwe kuko ari Titi Brown ari na Nyambo bose bafite ababakurikirana benshi. Donc aba supporters cyangwa se abantu bo kubashyigikira bari bahari mu buryo ubwo ari bwo bwose, ku buryo filime yagombaga kuboostinga ikagira fame. So iyo filime rero barayitwikiye, barashwana ku binyamakuru, abantu baravuga ngo Titi Brown na Nyambo bashwanye. Gusa nyuma ngira ngo naje kubakorera ikiganiro ndababwira ntira yari prank bitewe na filime yabo bari kugira ngo mubavugeho, nyuma mwongere kubabona muri filime bari kumwe bibatungure. Abantu bamwe bati Titi Brown na Nyambo ntago bashwana ibintu nk'ibyo. Aho harimo na saga rero ya Nyambo ku mashusho rukoza soni yagaragaye rwose. Nyambo aho yari yagaragaraga ifoto yiwe yambaye ubusa rwose agaramye, abantu bakibaza bati ni Nyambo ninde, ariko abandi bati ibi ntabwo ari igitangaza kuko abakobwa benshi muri Kigali bari kubikora, aho babikora babikorera ifaranga. Ati rero ushobora gushiduka cyangwa kwiroturuva ya foto wafashe uzi kiri mu buryo bw'ibanga n'uwo ugiye kuyiha ugasanga yakwirakwiriye. So ntabwo rero ibi babivuzeho byinshi, ariko hano habayemo breakdown ya breaking. Donc iyo breaking yabaye ariko ari uburyo bwa planka rero yabo irakora. Iyo filime irarebwa birarangira. Noneho hano niho Nyambo twabonye ajya kwa Rugaju, avuga ko yabonye undi mu best ari we Rugaju Rigani, umunyamakuru wa siporo, ngira ngo benshi muramuzi. Nyuma yaho rero twongera kubona Titi Brown na Nyambo muri filime yabo iri kwa Titi. Nyuma ya filime inkuru zabo zirakomeza nk'ibisanzwe, vlog zabo zirakomeza. Nyambo nk'umukinnyi wa filime arakomeza arakora, Titi nawe nk'umudensa cyangwa nk'umubyinnyi kabuhari wabigize umwuga arakomeza arakora mu mavideo y'indirimbo z'abahanzi nyarwanda. Nyuma y'ibyo rero kuri uyu munsi iyi tariki mbibabwiriyeho ntabwo byabaye, none abantu mwarabihishwe, abantu batinye kubibabwira, ariko Titi Brown na Nyambo ntabwo bari kumwe kandi bibabaje ku rwego mwebwe mudashobora kubyumva, uretse bimwe byanyu muvuga ngo ni inkuru zacu twihimbira tugira gute. Ariko kuri uyu munsi Titi Brown na Nyambo ntabwo ari abantu bari kumwe mu by'ukuri. Ndetse bivugwa ko Titi Brown we arimo arafiringa agahinda gakomeye, hahandi kaganisha kuri depression y'urukundo, depression ya danger y'urukundo.
kuko urumva Titi Brown igihe cyarageze atangira gufiringa urukundo, atangira kubiganira na Nyambo, Nyambo atangira gufiringa urukundo. Ariko nk'uko nagiye mbibabwira mu nkuru zagiye zitambuka, uyu Nyambo yari afite andi majwi amuri inyuma menshi y'abasore bafite akayabo k'amafaranga bamutereta, ndetse ari naho inkuru zigeze kuvugwa ko yigeze aca inyuma Titi Brown, ndetse Titi Brown akabimenya bikamurakaza. So nyuma rero uyu Nyambo yaje gufata icyemezo, atangira no kunyura ku binyamakuru bitandukanye. Namubonye nko kwa Murindahabi aho bamubajije ku byerekeye na Titi Brown, aravanti kandi nyamara ngo hari abantu bazi ko rwose ati ntabyo ntabihari, ati nje ntabwo ndi umugore wa Titi, si ndi umusheri we, si donc noneho yabivuze atari no kwa kundi ashaka gushyigikira ko ari aba best friend, ahubwo noneho yabivuze ashaka kwerekana ko nta n'uburyo bwo kuba baziranye bunahari mu by'ukuri. So rero uyu Titi ntabwo abantu bashaka kubibabwira, ntabwo abantu bashaka kubaha inkuru zabyo, ariko uyu Titi muri iyi minsi agahinda karakabije ku rwego rwo hejuru, agahinda karakabije k'urukundo rwe na Nyambo rutagihari, nibyo by'ubu best friend bita. Donc abazi Titi cyangwa se ababasha kumugeraho rwose mu musengere ku rwego rwo hejuru. Kandi niba muzi ibyerekeye n'urukundo rwa nyarwo, murabizi ko urukundo rurababaza ku rwego rwo hejuru. So niyo mpamvu rero nakubwira ngo uyu Titi Brown akeneye abamuganiriza, bagira gute, kuko we aribaza ibihe amaranye na Nyambo, igihe bamaze, wenda nubwo bihishe muri kava yo gutekereza ko ari ababeso, ariko igihe cyarageze bibi bya nyabyo batangira kubigira realite. So havugwa iby'inkuru z'ubukwe bwabo bwari burimo burategurwa, abantu bamwe ati marabeshya mugize gute, abandi bati byaba ari ikintu kiza, ikintu twashyigikira twese. Ariko uyu Titi n'igihe cyageze bajya kureba kwa mama Nyambo, basura mama wa Nyambo uvuka mu karere ka Kirehe, bajya kureba uyu mubyeyi, baramubona, baramusuza, umubyeyi nawe arishima. Ariko n'ubundi Nyambo akajya agaruka ngo ni best friend, ntaho byigeze bigaragara ko ari kuvuga ko ari umufiance wiwe. So rero uyu Titi Brown muri iyi minsi ibibazo ni byinshi, ariko kandi nawe ngira ngo izi nkuru wazumva ukumva nawe ko agahinda kiwe gafite ishingiro, kandi nibyo koko ngira ngo nta kintu kibabaza kuruta inkuru y'urukundo. Burya umuntu mukundanye, umuntu wahaye weretse amarangamutima yawe yose, ndetse nk'iyi besi yabo urwego yari iriho, friendship yabo yari iri ku rwego ruremereye, ndetse baba barasharinze ibihe binini byiza bari kumwe, bagaspendinga de. Donc ntabwo nshaka kwinjiramo biri deep, ariko namwe murabizi inkuru zabo uko zari zimeze, geste zabo kuri kamera uko babaga bameze. Noneho mwibaze niba barabaga bameze kuri kamera, out of the camera, behind the camera, byabaga bimeze gute? So ibyo byose rero nibyo Titi ubu ngubu arimo aratekereza, kumva ni ikibazo. Aha rero ari naho abantu bashobora kuvuga bati mbese kuki Nyambo wowe kuki wemeye guhemukira uyu musore Titi n'ibihe mwagiranye? Kuki se wabonye ko wenda niba byari na best friend, kuki wabonye ko biri kuba ukuri ntumutware gake ngo umubwire ntitugabanye, ugatuma aza kwiroturuvaho yarageze mu rukundo kandi wowe utakirurimo? So rero nuko inkuru zabo zimeze. Ni kuri ya biso, mbabwira ko mugomba gukora na subscribe kugira ngo n'izindi nkuru mutabwiwe mujye mubasha kuzibonera ku gihe. Ciao.